aho uri hose ndagusuhuje, ifurije amahoro y'Imana, guhaye ikaze kuri Love and Beyond Hub, aho tugiye kurebera hamwe amazina meza muri iki gihe wakita umwana wawe akaba afite ubusobanuro bwiza. Nta gushidikanya ko umwana ari umugisha, akaba n'impano iva ku Mana kandi duhabwa nayo. Uwiteka niwe mwungeri wacu, niwe uduha ibyo dukeneye byose. Ababyeyi benshi bajya bagira umugisha wo kubona abana kandi bakabona ko babahawe n'Imana. Icyo gihe abenshi bahiga imihigo kandi bakabita amazina bitewe n'imirimo babona Imana yabakoreye n'ibitangaza byayo ku buzima bwabo. Icyo gihe bikabatera gushima Imana babinyujije mu mazina y'abana babo. Hari abavuga ati Imana niyo murengezi wanjye, Imana niyo buhungiro, Imana ni umucamanza utabera, Imana ni ubwihisho, Imana ni umufasha. Abandi nabo bagakoresha andi mazina bitewe nuko bumva imirimo Imana yabakoreye. Nguhaye ikaze rero turebere hamwe amazina n'ubusobanuro bwayo, amazina meza wakwita umwana kuri iki gihe akaba ari amazina meza kandi agezweho. Tugiye guhera ku mazina y'abana b'abakobwa, aho izina rya mbere tugiye guheraho ari izina ryitwa Shiloni. Shiloni ni izina rikomoka mu rurimi rw'Igiheburayo rigasobanura ngo impano iva ku Mana. Iryo ni izina rya mbere. Izina rya kabiri ni izina ryitwa Adriel. Ni izina rituruka kandi rigakomoka mu rurimi rw'Igiheburayo risobanura ngo Imana niyo mufasha wanjye. Izina rya gatatu ni izina Elora. Naryo ni izina rikomoka mu rurimi rw'Igiheburayo risobanura ngo Imana niyo mucyo wanjye cyangwa Imana niyo rumuri rwanjye. Naho izina rya kane ni izina ryitwa Giana. Giana ni izina rituruka mu rurimi rw'Igitaliyani rigasobanura ngo Imana ni inyabuntu cyangwa ni inyembabazi. Iri ni izina ryiza cyane rivuga ku Mana ko ari inyabuntu cyangwa ari inyembabazi. Izina ryitwa Giana. Izina rya gatanu ni izina ryitwa Mika. Mika ni izina ryiza cyane risobanura ngo ninde uhwanye n'umucunguzi wanjye, ninde uhwanye n'uwancunguye. Naho izina rya gatandatu ni izina ryitwa Ariel. Ni izina ry'Igiheburayo rivuga ngo intare y'Imana. Izina rya karindwi turasanga izina ryitwa Dina. Izina Dina ni izina ry'Igiheburayo risobanura ngo Imana nica urubanza. Naho ku mwanya wa munani turasanga izina ryitwa Elisha. Ni izina rituruka mu rurimi rw'Igiheburayo rivuga ngo Imana niyo mucunguzi cyangwa Imana niyo murengezi wanjye. Ku mwanya wa 9 turasanga izina ryitwa Joana. Joana ni izina ryiza cyane rituruka mu rurimi rw'Igitaliyani aho risobanura ngo Imana ni inyempuhwe, Imana igira imbabazi. Naho ku mwanya wa 10 turasanga izina ryitwa Mori cyangwa Moria rituruka mu rurimi rw'Igiheburayo risobanura ngo Imana yanjye niyo mwarimu wanjye. Ngaya amazina 10 y'abakobwa wakwita umwana wawe ukaba umuhaye amazina afite ubusobanuro bwiza kandi ajyanwe n'igihe tugezemo. Dukomereze kandi ku mazina wakwita umwana w'umuhungu ukaba umwisa amazina meza cyane. Izina rya mbere turasanga izina Ivan. Ivan ni izina rituruka mu rurimi rw'Igiheburayo rivuga kimwe n'izina Yohana, rikaba rifite ubusobanuro rivuga ngo Imana igira impuhwe. Ivan, Imana igira impuhwe. Ku mwanya wa 2 turasanga izina Sian. Ni izina rituruka muri Irilandi rivuga ngo Imana igira imbabazi. Ku mwanya wa 3 turasanga izina ryitwa Gabi. Gabi ni impine y'izina Gabriel. Ni izina rituruka mu Giheburayo risobanura ngo Imana ni intwari yanjye cyangwa ngo Imana ni imbaraga zanjye. Izina Gabi cyangwa Gabriel. Ku mwanya wa 4 turasanga izina Ivan. Ivan ni izina ryiza rituruka mu gihugu cy'Uburusiya cyangwa muri Slovenia
aho risobanura ngo Imana ni nyembabazi, Imana igira impuhwe. Ku mwanya wa 5 turahasanga izina Theo. Theo ni izina rituruka mu Kigereki rivuga ngo impano y'Imana, impano y'Imana. Ku mwanya wa 6 turahasanga izina Emmanuel. Emmanuel ni izina rituruka mu Giheburayo rivuga ngo Imana iri kumwe natwe. Ku mwanya wa 7 turahasanga izina Mikael, cyangwa bamenyere kuvuga ngo Michel, risobanura ngo ninde uhwanye n'Imana yanjye. Ku mwanya wa 8 turahasanga izina Daniel. Daniel risobanura ngo Imana niyo mucamanza wanjye. Ku mwanya wa 10 turahasanga izina Josh. Josh risobanura ngo Imana irafasha, Imana ni umufasha. Saya gusa hari n'andi mazina menshi wakita umwana wawe ukawumwisa amazina meza, gusa ntabwo twavuze yose, tuzagenda tuyagarukaho. Niba utarakora subscribe, niwo mwanya mwiza wo kuba wakora subscribe. Imana ibahe umugisha. Ciao ciao.